ku munsi w'ejo leta y'u Rwanda yasohoye raporo ihagaragaza uruhare rw'Ubufaransa muri jenoside yakorewe abatutsi ndetse na nyuma yaho, ariko byose bishingiye kuri jenoside yakorewe abatutsi. Leta y'u Rwanda ivuga ko Ubufaransa bwabonaga jenoside itegurwa, itutumba ndetse ntibwagira icyo bukora. Mbere ko twinjira muri iyi ngingo, reka tubanze turebe ejo ishyirwa hanze iyi raporo ese ubundi ikubiyemo ibiki. Muri make nibyo mugenzi wacu Divin Wayo yadukusanyirije. Iyi raporo yiswe jenoside yagaragariraga buri wese uruhare rwa leta y'Ubufaransa muri jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda, yakozwe hashingiwe ku nyandiko zifite aho zihuriye na politiki y'Ubufaransa mu Rwanda mbere gato y'umwaka w'1990, hagati y'1990 n'1994 mu gihe nyirizina cya jenoside yakorewe abatutsi ndetse no mu myaka yakurikiyeho. Iyi raporo y'amapaje 600 yakozwe n'ikigo mpuzamahanga cy'abunganizi mu by'amategeko Levi Firestone Muse cyo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ivuga ko ubutegetsi bwa Mitterrand butigeze buhagarika inkunga bwahaga leta ya Perezida Juvenal Habyarimana, haba muri politiki na diplomasi, mu gisirikare nko guha imyitozo, imbunda, amasasu, kajugujugu z'intambara n'intwaro ziremereye igisirikare cya FARC. Byose bigakorwa kubwo gushyira imbere inyungu za politiki gusa hatitawe kuri jenoside yatutumbaga. Kimwe mu by'iyi raporo itandukaniyeho niherutse gushyirwa ahagaragara n'Ubufaransa yanitiriwe Professeur Vincent de Clercq, ni icukumbura ryakozwe ku myitwarire y'Ubufaransa nyuma y'1994 kuko Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga akaba n'umuvugizi wa leta y'u Rwanda Dr Vincent Biruta abivuga. Ubufaransa bwatumye iriya jenoside ishoboka, nubwo byagaragaraga buri wese ko iriya jenoside yashoboraga kuba. Ikindi zitandukaniyeho nuko raporo ya de Clercq igarukira muri 1994, ariko raporo twakiriye uyu munsi ijyana nyuma ya 1994 ikareba n'igice kirebana n'ibyakozwe na leta y'Ubufaransa nyuma y'1994, cyane cyane ibikorwa byari bigamije gusibanganya ibimenyetso by'urwo ruhare. Kimwe navuga ni nk'amagambo yagiye akoreshwa n'abayobozi batandukanye, ariko yatangiwe na Perezida Mitterrand ubwo yavugaga ati bakavuga za jenoside kuza bazishyira mu bwinshi, batangira kugenda basa n'abumvikanisha ko hari indi jenoside yaba yarabaye atari jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994. Ibyo niyo tugatekereza ko byatije n'umurindi abahakana jenoside ndetse banayipfobya. Ikindi cya kabiri ni ibikorwa bitandukanye byagiye bikorwa bibangamira leta y'u Rwanda yari imaze kujyaho, ya leta yagiyeho nyuma ya jenoside. Muribuka nk'igikorwa cyakozwe cyo gukurikirana abayobozi bakuru b'ingabo benshi bageze ku 8, igikorwa cyatangiwe n'umucamanza witwa Bruguière, kikaba gerekaho ibyaha, imanza zigakururana. Ngira ngo mu minsi yashize nibwo byagaragaye ko ibyo yabaregaga nta shingiro bifite. U Rwanda rushyize ahagaragara iyi raporo nyuma y'imyaka 15 rukoze indi yitiriwe Mucyo. Icyakora kuri Dr Bizimana Jean Damascene, umunyamabanga nshingwabikorwa wa Komisiyo y'Igihugu kurwanya Jenoside CNRG, ngo izi raporo zombi ni ingirakamaro. Raporo Mucyo hari n'akazi kayo yagakoreye hano mu Rwanda imbere mu gihugu, cyane cyane mu bice byarimo zone turquoise no mu bijyagiye biberamo intambara. Naho iyi raporo yo ni mpuzamahanga kurusha raporo Mucyo, nubwo hari abanyamahanga Komisiyo Mucyo yabajije, ariko iyi raporo yakozwe ni cabinet yagiye ahantu henshi mu mahanga. Minisitiri yabivuze, ikoresha inyandiko Komisiyo Mucyo itashoboye kubona, zaba inyandiko z'umuryango w'abibumbye, inyandiko z'imiryango mpuzamahanga itari ya leta, ONG, yewe n'inyandiko z'abadiplomate, kuko hari abadiplomate bari bahagarariye ibihugu byabo mu Rwanda, hari abadiplomate bakoraga mu muryango w'abibumbye bafite inyandiko zabo za experience y'akazi kabo bakoraga. Iyi kabine yagerageje gushaka abo bose, mwumve ko yagize mbega navuga urubuga rw'icukumbura runini rwagutse cyane kurusha urwa raporo Mucyo, ari nabyo biyiha navuga
biyiha kuba yarakoze ubushakashatsi bwagutse bugera kure kurushaho komisiyo y'umucyo yageze. Ariko ikindi nasoreza aho ngaha ni ukuvuga ko izi raporo, yaba raporo de Claire, yaba raporo yahawe guverinoma y'u Rwanda, zose nta nimwe iza ivuga ko ibyo komisiyo y'umucyo yakoze atari byo. Zirabyemera, baruzuzanya. Icyakora n'ubwo iyi raporo igaragaza ko Ubufaransa bwagize uruhare muri jenoside yakorewe Abatutsi, ntabwo yakozwe kugira ngo hagire abayobozi bo muri icyo gihugu bakurikiranwa n'ubutabera nk'uko Minisitiri Biruta abisobanura. Nubwo bwose rero yakozwe n'abize amategeko, ntabwo icyo yari igamije ari ukushaka ibyaha byajyanwa mu nkiko, ahubwo ni raporo yakozwe hagambiriye kureba inyandiko ziriho, gushaka ubuhamya yerekana ibyabaye mu buryo bw'amateka ya jenoside yakorewe Abatutsi 1994. Niyo mpamvu igaragaza ibyo ngibyo, ariko ntabwo icyo yari igambiriye ari ukuvuga ngo uyu nguyu yakurikiranwe ibyaha ibi n'ibi, ku buryo nta n'ubwo duteganya ko leta y'u Rwanda izabiheraho ngo igire abantu ikurikirana. Ku rundi ruhande ariko ngo ntabwo gucukumbura ukuri ku mateka ya jenoside yakorewe Abatutsi n'uruhare buri wese yayigizemo birangiriye kuri izi raporo. Yemwe n'izi raporo tuvuga, hari abazisuzumye, hari abandi bashakashatsi bashobora kuza bakazifata bagafata n'inyandiko bashingiyeho bakazisuzuma bakagira ukundi babibona, bikaba byagira n'izindi ngaruka. Ibyo rero ngira ngo byumvikane neza ku bakomeza kubaza ibyo bibazo, bibwira ko ngo nimwibwire ngo ibibazo ubu ngubu turabirangije, ntawe uzongera kugira icyo abaza Ubufaransa, ntawe uzongera kugira icyo avuga ku ruhare rw'Ubufaransa muri jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Oya. Iyi raporo ishyizwe ahagaragara nyuma y'imyaka ikabakaba 4 itangiye gukorwa, dore ko icukumbura ku makuru ayikubiyemo ryatangiye muri 2017. Divin Uwayo, Televiziyo Rwanda. Arakoze cyane Divin Uwayo. Tukaba hari ni raporo tugiye kuganiraho, twagombye kuba turi kumwe n'umwe musesenguzi hano muri studio, ariko ntibyakunze, ariko turi kumwe nanone n'undi musesenguzi uri kuyakure, akaba ari Maître Richard Gisagara aherereye mu Bufaransa. Tukaba tumuhaye ikaze mu kiganiro. Mwaramutse? Mwakoze kuntumira? Yego. Mbere yuko twinjira muri raporo, hari raporo imaze iminsi iri hanze ya Vincent Duclercq cyangwa se yamwitiriwe nk'umuntu uri mu Bufaransa ukurikira politike y'Ubufaransa, ukurikira uko umubano w'Ubufaransa wari usanzwe umeze. Nyuma y'aho raporo Duclercq igiye hagaragara, umuntu yavuga ko umwuka muri politike y'Ubufaransa ku Rwanda ubu ngubu uhagaze ute? Umwuka hagati y'Ubufaransa n'u Rwanda uragenda uba mwiza kurushaho buri munsi kurusha undi. Muzi ko kuva raporo Duclercq, mbere y'uko raporo Duclercq ijyaho, deja yagiyeho kubera y'uko Perezida Kagame na Perezida Macron bari bahuye, bombi bumvikana ko bashaka gutera intambwe ugana imbere mu Rwanda mu mibano y'ibihugu byombi. Ni muri urwo rwego rero deja raporo Duclercq yagiyeho kugira ngo habanze hagaragazwe uruhare rw'Ubufaransa mu byabayeho mbere, kugira ngo ibihugu byombi bibashe kugendera ku musingi umeze neza. Raporo Duclercq imaze gutangwa rero, guverinoma y'u Rwanda yakiriye neza nk'uko mwabyumvise. N'ubu rero na raporo news imaze gusohoka nabwo leta y'Ubufaransa yakiriye neza, kuko ejo Minisitiri w'Ubufaransa ushinzwe ububanyi n'amahanga yavuze ko iyo raporo yayibonye kandi ko yakiriye neza. Aba numva rero kuri ubu ngubu icyo umuntu yavuga, umwanzuro umuntu yavugaho nuko umubano w'u Rwanda n'Ubufaransa uri kugenda neza kurushaho. Izo raporo zombi zikaba ari intambwe ikomeye ibihugu byombi biteye kugira ngo bibashe kugana imbere, bimaze gukemura byumvikana neza ku mateka ya byombi. Hari twahoze tuvuga ko izi raporo n'ubundi zabayeho, ariko haragiye habaho nka raporo Mucyo ndetse na enquête Mutsinzi, abantu barayizi. Ariko hakaba nk'uko n'ejo Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda yabivuze, byose biragaragaza uruhare rw'Ubufaransa muri jenoside yakorewe Abatutsi. Wowe nk'umunyamategeko, ni iki gishya wabonye muri raporo y'u Rwanda? Nk'umunyamategeko rero, ibintu nabonye muri raporo y'u Rwanda hari ibintu navuga bibiri cyane by'ingenzi. Icya mbere ni uko itanga iyi raporo news kurusha, itanga
details nyinshi kuruta raporo du Claire. Raporo du Claire ivuga ko Ubufaransa bwagize uruhare rukomeye muri jenoside yakorewe abatutsi muri 1994, ariko raporo Muse iraza igatanga details, aho raporo du Claire ivuga ngo ni uruhare ariko ntitange ibintu biri concrete. Urwo ruhare rwari rwo ngo ivuga ngo ni iki. Raporo Muse yo iza itanga details nyinshi, igasobanura urwo ruhare rwari rwo ku buryo busobanuye. Ikindi cya kabiri cy'ingenzi kiri muri iyi raporo ni uko ifata igihe kinini, ifata periode nini kuruta raporo du Claire, kuko raporo du Claire yarangiraga kuri turquoise itavugaho ibintu byinshi, ariko iyi raporo Muse yo iraza igatanga ingero, ikavuga ibyakozwe mu gihe cya turquoise, ikajyana nyuma yaho uburyo igihugu cy'Ubufaransa cyakomeje gutanga intwaro, n'ukuntu nyuma yaho cyakomeje gushaka gukora nk'icyo umuntu yakwita gusibanganya ibimenyetso, itangira gushaka kwita indi nyito jenoside, cyangwa se ivuga ko habayeho jenoside ebyiri. Ibyo ikabisobanura, ikanavuga uburyo hagiye hagerageza kugoreka amateka, usibye no gukoresha izo nyito zitari zo no guhimba iyo jenoside ya kabiri bavuga yabayeho, habayeho na manipulation nk'iriya enquête yakozwe na Bruguière agashaka kuyobya uburari. Ibyo byose ni ibintu raporo Muse yaje itanga bitabiri muri raporo ya Claire. Mbona rero ibyo byose mu rwego rw'amategeko ari ibintu bishobora kugira akamaro kanini, cyane cyane nuko uko mwabyumvise Minisitiri yavuze ko izi raporo zombi zivuga bitabujije yuko abandi bantu cyangwa se izindi nzego zafata izi raporo zinonosora mu bundi buryo, hakaba wenda hafatwamo indi myanzuro. Ese wenda duhereye kuri raporo ya du Claire, nyuma y'uko igiye hagaragara, twabonye tariki ya 7 z'ukwezi kwa 4 na minisiteri minisiteri y'umuco ifite mu nshingano archive yaragaragaje ko inyandiko zose zashyizwe ahagaragara abantu bashobora kuzigiraho ububasha bwo kuzikoresha. Nko mu Bufaransa hari amakuru wenda ushobora kuba wumva ko hari abantu bahise bagira ubushake bwo kuba bashobora kuzatangira kuzibyaza umusaruro. Ubushake bwo burahari cyane, abantu benshi bategereje ko izo nyandiko zatangwa kugira ngo turebe niba koko turebe indi myanzuro twavana mu byo raporo du Claire yavuze. Ubushake kuba buhari barahari, ariko ku bwanjye nta muntu namenya wabasha kuzibona muri kino gihe, kubera itegeko ryashyizweho yuko izo nyandiko zishyirwa ahagaragara, ariko bisaba amademarshe administrative maremare ku buryo kugera kuri munota ngewe ku bwanjye nta muntu namenya wabasha kuzibona. Ariko ubushake bwo ni bwinshi cyane, ari abantu basanzwe ari abashakashatsi bakoze ubushakashatsi kuri jenoside yakorewe abatutsi ku ruhare rw'Ubufaransa, ari ama NGO afite inshingano zayo zifite aho zihuriye na jenoside yakorewe abatutsi, ari natwe abanyamategeko. Byo ni ibintu twifuza kugiraho kugira ngo tubashe kuba twagera kuri izo nyandiko, noneho turebe niba nta yindi interpretation twakoramo, cyangwa se niba nta bindi byemezo byafatwa tumaze kubona ukuri kose kwashyizwe ahagaragara. Ngira ngo wenda birahita binajyana n'umwanya cyangwa se igihe kiba cyagiye mu ishyirwa mu bikorwa ry'izi raporo, haba ku y'u Rwanda ndetse n'iy'Ubufaransa, ugereranyije n'igihe ziba zarahereye hakorwa ubushakashatsi kugira ngo zijye hanze. Umuntu yakwibaza uti ubundi izi raporo iyo zigiye hanze akamaro kazo ni izihe? Akamaro ni kanini cyane, ko icya mbere nk'uko raporo Muse ishoje bivuga, ikintu cya mbere na mbere izi raporo ziba zikorewe abantu bakorewe jenoside, kugira ngo bamenye ukuri, kugira ngo babwirwe abagize uruhare babyemere. Icyo urumva ni ikintu gifite akamaro kanini cyane, kugira ngo urabona imyaka 27 irashize abantu bakorewe jenoside, wenda hari abantu abayikoze bwa mbere bo birazwi n'Abanyarwanda, nibo bagize uruhare rwa mbere, harimo abahanwe, harimo abatarahanwe bakiri mu bihugu byinshi, cyane na benshi bari mu Bufaransa. Icya mbere rero iyi raporo ibikorewe, akamaro kayo ni ukugira ngo abantu bakorewe jenoside bumve ko ukuri kugomba kujya ahagaragara, abagize uruhare rwose ari abayikoze ku bwa mbere, ari n'abatumye ibasha kubaho,
abatumye ishoboka abo bose bagaragare. Icyo nicyo cya mbere. Icya kabiri ni ukugira ngo noneho numva ku bwanjye akamaro kayo, iyo icyaha cya jenoside n'icyaha kitazima, ni icyaha ubwo ndi kuvuga kuri njyewe uko mbibona njyewe, ndumva ko byagomba kugenda kose hagomba kugira ubutabera bubaho. Ndumva rero akamaro k'iyo raporo ni ukugira ngo abantu bandi bagize uruhare muri jenoside, baba ari abayikoze bwa mbere, abafashe umuhoro cyangwa se abarashe cyangwa se uwagizemo uruhare ku ruhare rwa mbere, uwo agomba guhanwa. Ariko hari n'uwamufashije kugira ngo abashe kugera kuri icyo gikorwa, ndumva nawe agomba guhanwa. Nkaba numva rero akandi kamaro iyo raporo ishobora kugira ka kabiri. Aka gatatu noneho ku bwanjye, ariko tumaze kubivugaho, iki ni cya gatatu, ni ukugira ngo umubano w'u Rwanda n'Ubufaransa ube wabasha gutera imbere, kubera yuko nta wakubakira ku kinyoma. Ubwo ukuri kugeza ahagaragara, duva bizatuma umubano w'u Rwanda ukomeza kugenda utera imbere. Nkaba numva ari ibyo bintu bitatu umuntu yavuga mu kamaro k'izi raporo. Urebye iyi raporo y'u Rwanda imaze kujya hanze, twabonye itangazo ngira ngo banarikomojeho rya Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'Ubufaransa, aho avuga ko nyine yishimiye iyi raporo. Hari anakoresha ijambo ngo une compréhension historique partagée, cyangwa se ubwo ni imyumvire nyine ku mateka ihuriweho. Ikigaragara ni uko ibihugu byombi ubu ngira ngo n'umukuru w'igihugu yavuze tariki ya 7 ko bifite imyumvire imwe ku mateka. Ariko hari abantu ku giti cyabo, Richard, bagaragara muri izi raporo bari abanyapolitike, bafataga ibyemezo, n'ubu tukibona bavuga ibitandukanye. Ejo twabonaga Edouard Balladur yari minisitiri w'intebe, tujya twumva ibyo Alain Juppé bavuga, tuzi ibyo Hubert Védrine, umuntu navuga ngo uri muri ibi bihe, avuga kuba izi raporo zigiye hanze kandi ibihugu bigaragaza ko bifite imyumvire imwe. Ba bantu ku giti cyabo baraza kubyitwaramo bate? Uko bashobora kubyitwaramo, baza kubyitwaramo twe ntabwo twabimenya, ahubwo nakubwira ko twe dushobora kubyitwaramo par rapport y'abo bantu. Yego, abo bo guhera cyane na Karebo, mutanze urugero rw'abantu babiri, nakongera n'uwa gatatu wenda Juppé, kuko wari minisitiri w'ububanyi n'amahanga mu gihe cya jenoside, akaba ari na raporo myiza ivuga ko yakiriye par exemple abari abaminisitiri mu gihe cya jenoside muri guverinoma ya jenoside, kandi ibindi bihugu byose byanze kubakira. Urumva nacyo ni ikintu gikomeye cyane umuntu yakagombye kuvuga. Nka Juppé we, kuva raporo dikleri yasohoka, mwabonye ko yashatse kugerageza, n'ubwo bwose atavuze ngo yerure ngo avuga ati nagize uruhare runuru, ariko ubona ko asa n'uwahinduye gatoya ibyo yavugaga mbere. Aba bandi rero ari ba Védrine, ari ba Balladur we yavuze ko ngo n'Ubufaransa butagomba no kugira n'imbabazi zasaba, kuko kuri we yumva nta ruhare rukomeye rwabayeho. Védrine we ni umuntu guhera na cyane kare wakomeje deja mu byo muri iyo icyo raporo myiza ivuga, mu bantu bagerageje gushaka gusibanganya ibimenyetso, bashaka guhimba indi nyito ya jenoside, bashaka guhindura amateka. Umwe mu bantu bakomeye muri aho ngaho ni Hubert Védrine. Hubert Védrine rero na raporo dikleri yasohoka ntiyigeze agira icyo yakora kugira ngo ahindure iyo myitwarire ye. Nkaba mvuga rero, nkeka ko izi raporo zombi, raporo dikleri ntiyamuhinduye, nta nubwo nkeka ko raporo myiza izamuhindura. Uwo kubyo azabyitwaramo mu minsi igiye kuza ntabwo twabimenya, ahubwo icyo navuga n'uburyo twe tugomba kubyitwaramo. Twe nka societe civile ni uruhare rwacu ubu ngubu, niko mbibona, tukaho bigeze aha ngaha, kugira ngo tumushyire imbere ya responsabilité ye, ntidutume akomeza kuturusha uburakari, kandi bigaragara ko ari umuntu ufite ibintu byinshi agomba kuryozwa muri ibi byabayeho. Aba numva rero ubu aho bigeze aha ngaha, izi raporo zarakozwe nk'uko byavuzwe deja mbere na Duclerc, cyangwa se ko ejo Minisitiri Biruta yavuze atangaza iyi raporo. Zombi ntabwo zakozwe ari raporo zishinzwe gushakisha ibyaha by'abantu kugira ngo abantu bajyanwe mu nkiko, ariko nka societe civile ni uruhare rwacu kugira ngo izi raporo ubwo tumaze kuzibona tuzibyaze umusaruro, dushake icyo twakora kugira ngo abo bantu tubashyire imbere ya responsabilité yabo, tudategereje ko hari icyo bahinduka. Nitwe tugomba kubahindura dukoresheje, ndatekereza iby'amategeko ateganya, ibiriho byose muri kino gihugu, kugira ngo tubashe kubwira abantu bajya imbere ya responsabilité yabo. Niba batabikora ku bwabo, wenda sosiyete iba ariyo
yaboburija guhinduka no kumenyera uruhare rwabo cyangwa se bakaba baruryozwa. Kimwe nanone mu byo iyi raporo igarukaho ni uruhare rw'Abafaransa mu kutorohereza u Rwanda mu gufata abagize uruhare muri jenoside yakorewe Abatutsi. Ese kuba iki kintu cyongeye kugarukaho cyangwa cyagaragaye muri iyi raporo, ariko nanone ku ruhande rw'Ubufaransa nabo bakaba hari uburyo bayakiriyemo bwiza, hari icyo bigiye kuvuga cyangwa hari imbaraga Ubufaransa bugiye gushyira by'umwihariko muri abagize uruhare muri jenoside yakorewe Abatutsi bakiri mu Bufaransa batarafatwa? Gifite icyizere kinini kabisa yuko hari ikintu kigiye guhinduka. Deja na mbere yuko iyi raporo isohoka, na mbere yuko raporo du Claire isohoka, muribuka ko raporo du Claire ijya gutangira Perezida Macron ashyiraho du Claire yanavuze ko hari ibintu bibiri agiye gukora, kandi ibyo bintu yarabikoze koko. Cyo nkaba numva ari intambwe ikomeye twakagombye kwishimira. Ikintu cya mbere yari yavuze ko ari igihe yashyiragaho raporo, ashyiraho du Claire kugira ngo akore iyi komisiyo ye. Ikintu cya mbere yavuze yuko agiye kongerera ingufu urwego rushinzwe gukurikirana abantu bakoze ibyaha bya jenoside n'ibyaha by'inyokomuntu. Icyo kintu cyarakozwe koko, hashyirwaho hari urwego rwa parike nkuru ya Paris yari iriho yakurikiranaga abo bantu, ariko ntabwo rwari rufite ibikoresho bihagije, ntabwo rwari rufite abakozi bahagije. Icyo gihe kuva Perezida Macron yabivuga, yarwongereye ingufu, arwongerera moyen, ku buryo hari dosiye zabashije kuavansa. Nubwo bwose hakiri ikibazo, hari dosiye zirenze 30 zikigomba gukurikiranwa, ariko kuva icyo gihe Perezida Macron yakwemeza ko agiye gushyiramo ingufu nyinshi, koko hari cyagaragaye kandi gitangiye kugenda gitanga umusaruro. Icyo ni icya mbere. Ikindi cya kabiri yavuze ni ibintu bijyanye no kwigisha mu mashuri uburyo jenoside yakorewe Abatutsi igomba kuvugwa no kubwirwa abantu. Icyo nacyo ni ikintu cyatangiye kugaragara ku buryo mu nyandiko zigenewe abanyeshuri bari kugenda bihinduka mu mashuri, bari kugenda bayigisha. Natwe kandi nk'abantu b'Abanyarwanda turi hano mu Bufaransa tugerageza kubigiramo uruhare, tukajya mu mashuri tugasobanurira abana batoya ibyabayeho, tukabasobanurira. Nubwo bwose ari ibintu bikigenda bigitangira, ariko bifite akamaro kanini, kuko kuno kwezi gutangira nari ndi mu ishuri ahantu nari imbere y'abana bafite hagati y'imyaka 16 17, ukabona ari abana batangiye gusobanukirwa, batangiye kumva ibyabayeho mu Rwanda, kandi ari ikintu batigeze babwirwa na rimwe, kandi ukabona vraiment ibintu bibenteresa, tukaba twumva ikintu cyari ikintu gikomeye cyagezweho. Rero nkaba mbona ko ibyo bizakomeza, kubera yuko ejo bundi Perezida Macron noneho yakira raporo, nabwo yavuze ko agiye gukomeza gushyiraho ingufu nyinshi. Kandi ngira ngo hashize iminsi mikeya mwumvise nanone abantu bafashwe. Hari umupadiri wafashwe wari ukurikiranyweho ibyaha yakoreye ku Kibuye. Hari umugabo wafashwe nanone wakoze ibyaha, ushinjwa ibyaha yakorewe mu karere k'Amayaga. Uwo muntu akaba ari umuntu wari nationalité y'Ubufaransa, afite particularité kubera yuko yabonye nationalité y'Ubufaransa. Ubanza yaje kumenya yuko Ubufaransa bumukurikiyeho, arahunga ajya muri Cameroon. Ageze muri Cameroon, Ubufaransa busaba extradition, kuko hari amasezerano ya extradition hagati y'Ubufaransa na Cameroon. Avanwa muri Cameroon agaruka mu Bufaransa. Ubu noneho akaba enquête yaratangiwe, yarashyizwe en examen, akaba ari umuntu ugiye gukurikiranwa. Hari uriya mudamu wahoze ari umudamu wa Habyarimana, nawe uri kuvugwa cyane. Muziko enquête zimaze iminsi myinshi, zimaze imyaka myinshi, nako ntabwo ari iminsi gusa, n'imyaka myinshi yakurikiranywe. Akaba raporo zombi zimuvugaho, na du Claire yamuvuzeho ibintu byinshi, na Muse amuvuzeho ibintu nanone bikomeye. Nkaba ntekereza ko mu minsi igiye kuza nabwo ndumva tugiye kameme kugira wenda icyo twabona kigiye guhinduka. Ikindi ntakwibagirwa, hari ibyo ndi kuva mu rwego rw'amategeko, mu rwego rw'uburezi, ariko na attitude ya administration y'Ubufaransa nayo iri kugenda ihinduka. Ngira ngo mwumvise mu minsi yashize yuko hari umwana wa Kabuga wimwe nationalité y'Ubufaransa. Bikaba ari ibintu vraiment tubona bigenda bihinduka cyane, biri concrete, bigenda bihinduka. Ku bwanjye bikaba bintera icyizere cy'uko
mu minsi igiye kuza vraiment tugiye kubona ubundi Bufaransa tutari tuzi. Ariko metre hari ibintu wenda uravuga ibishobora guhinduka, umuntu ashobora kwibaza ubundi mu kugaragaza bakurikiranyweho jenoside, bya jenoside, mu kubatunga agatoki, ngira ngo niwo murimo mukora cyane. Ni ibihe bibazo mwagendaga muhura nabyo mu bihe byashize, bya bibazo muhora muhura nabyo, bya bikuta bibagonga, mwumva rwose iyi raporo hari icyo zishobora gukuraho? Hari ibintu bihora bigaruka, uko mubonye umuntu, uko mutunze agatoki, uko muvuze amakuru y'umuntu, bibagonga? Icya mbere ni icyo nayo maze gukomozaho n'ubundi ni ko bitwaza ko badafite moye zihagije, moye zihagije. Nyine parike, wajya muri parike ibirego nyine bakakubwira bati ukabona ikirego kiratanzwe, CPCR yatanze ibirego byinshi cyane, noneho muri parike ugasanga enquête imara imyaka 3 imyaka 4, ariko ubu ngubu icyo numva icyo nyine nicyo kintu twahuraga nacyo ni lenteur, umwanya inzego z'Ubufaransa zafataga kugira ngo ibyo bintu byose bibashe kuba byakurikirana. Ubu rero nkaba nkeka ko urwo rukuta twahuraga narwo rushobora kuba rugiye kuvaho, kubera yuko icyo kibitwazaga cya moyen ari ikintu ku bwanjye mbona kiri kugenda gihinduka, kandi nkaba nizera ko kizakomeza kugenda kijya imbere. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri ni imyumvire ubwayo, kubera yuko Abafaransa mbere y'izi raporo, mbere yuko Macron ubwe avuga ati ikintu byabaye mu Rwanda ni ibintu bikomeye, Ubufaransa bwabigizemo uruhare, reka tubivugeho. N'imyumvire n'abo bantu twahuraga nabo, hari ubwo bumvaga ko jenoside yakorewe Abatutsi ari ikintu kitabareba cyane, kitabariho, bakabyita ko ari histoire zacu, banyuze histoire zanyu z'Abanyafurika zabereye hirya iyo ngiyo, ariko ntibumve ko ari ikintu nabo kibareba, kireba igihugu cyabo kuko kireba igihugu cy'u Rwanda. Ibyo rero nkaba mbona ari ibintu biri guhinduka, kubera yuko raporo du Claire isohoka, byaravuzwe cyane hano mu Bufaransa, bumva yuko ari histoire française du génocide commis contre les Tutsis. Donc bivuga ko nabari ikintu kireba amateka yabo. Ibyo nkaba numva rero ari indi myumvire mishyashya bazagira, ku buryo bishobora guhindura, bizakudufasha mu byo twakoraga muri iyi minsi. Richard, dusoza, hari ikintu wari ukomojeho uti raporo du Claire isohoka yaravuzwe cyane mu Bufaransa. Twaranabibonye abashoboye gukurikira ibitangazamakuru byo mu Bufaransa. Ese iyi raporo y'u Rwanda iri mu bitangazamakuru, hari ikintu ubona yahinduye mu kumenyesha Abafaransa ko hari n'ikindi kintu cyabaye cyaturutse mu Rwanda, nk'uko twabonye raporo du Claire nayo yavuzwe cyane? Ibinyamakuru byayivuzeho, ariko ntabwo byagize couverture nk'iyo byageze ku gihe cya raporo du Claire, ariko babivuzeho kuko bavuga ko u Rwanda nabo rwasohoye raporo yarwo, bavuga aho bihuriye, ariko ntibigeze bensiza cyane kuri différence entre les deux rapports. Kubivugaho babivuzeho yego, ariko ntabwo byagize couverture ihagije nk'iyo raporo du Claire yagize. Wenda nuko yasohotse ejo, wenda uyu munsi biraza gukomeza, turaza gukomeza tubitega amaso turebe. Voilà. En tout cas, ni sujet y'intéresse Abafaransa, tukaba dutekereza ko, twizera ko en tout cas raporo Muse nayo igira couverture ihagije nk'iyo raporo du Claire yagize, n'ubwo bwose ejo nabonye atari ko byari bimeze, ariko wenda ndizera yuko bikomeza, kandi natwe bikaba uruhare rwacu gukomeza kubisakaza kugira ngo abantu babimenye, kandi bibashe kuba byagira akamaro kose twifuza ko byagira. Reka tugushimire cyane Maître Richard Gisagara, akaba ari umunyamategeko aherereye mu gihugu cy'Ubufaransa. Wakoze cyane kuri uyu mwanya waduhaye. Nanjye ndabashimiye, mugire umunsi mwiza.